بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. dukomeza dusobanura igitabo اللمع في الرد على محسن البدع. فهذه الرسالة للشيخ الفاضل الدكتور عبد القيوم محمد الصحيباني حفظه الله. الله مريد يومقوني وكان عبد القيوم الصحيباني، فإنه هو الذي كتب هذه الرسالة. نيوانتي رسالة كان كتابه فصل في ذكر الأدلة على أن البدع كلها سيئة. Iri ni somo dutangiye rya mbere muri iki gitabo ryigisha yuko ibihimbano byose aho biva bikagera ni bibi. Nta gihimbano na kimwe kiza kibaho mu idini, byose ni bibi. Walaysa fiha shay'un hasan, nta kiza na kimwe kiba mu guhimba mu idini w'Islam. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala muri Qur'an aratubwira ati al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Iyi aya iboneka muri suratul Ma'idah aya 3. الله سبحانه وتعالى رتقلت اليوم ويمونس. فهذه الآية نزلت يوم عرفة. آية يمنت لكم مونس عرفة، يمنت لكم مونس عرفة في وادي عرفة. وقبل إسلام باري متشبايك عرفة نبي آية يمنت باركم إنهم إيمان محمد صلى الله عليه وسلم. الله سبحانه وتعالى رفقت اليوم ويمونس اليوم أكملت لكم دينكم، mbujurije dini yanyu. فهذا دليل على أن الإسلام دين كامل. iki ni gihamya kitariho gushidikanya ko idini w'Islam ari dini yuzuye idakeneye guhimbamo ibindi bintu. Imana ni ibyivugiye muri aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, uyu munsi mbujurije idini yanyu. Igikombe kirimo amazi yuzuye neza, uramutse ugize n'igitonyanga wongera muri cya gikombe cyuzuye neza, bigenda gute? Hagomba kuba amazi ameneka. Uko niko no mu Islamu bimeze. Idini iruzuye, ntikeneye akantu na gato wakongezamo. Ugize akantu na gato wongezamo niko kagomba kuvamo, kuko ibirimo byo biruzuye. Allati al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, ndetse mbujurije n'inema yanyu, inema y'Islam, ni'matul Islam. Wa raditu lakum al-islam dina. الله سبحانه وتعالى اختار لنا الإسلام أن يكون دينا لنا. الله سبحانه وتعالى يدوه تيميوكو idini w'Islam ariyo dini itubera idini yacu. Nta kiza kiturutira ubw'Islam, ariko w'Islam umeze gute? al-yawma akmaltu, bwuzuye. Allah yarabutwujurije. فهذه الآية ذكرها المؤلف حفظه الله. آية umwanditsi w'igitabo Allah murinde yayivuze muri iki gitabo. قال مالك بن أنس رحمه الله. الإمام مالك إمام دار الهجرة، إمام مالك بن أنس الله murinde cyangwa se Allah amugirire impuhwe, aratubwira mu magambo yemeza cyane avuga ati man ibtada'a fil islam bid'atan yaraha hasana. Umuntu wese uzahimba mu idini ikintu cy'igihimbano abona ko ari kiza, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam khana ar-risala. Azaba ameze nk'umuntu uvuze ko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hari ibyo yanze kutwereka, hari ibyo yanze kugeza kuri umma, hari ibyo yahishe mu butumwa, hari ubuhemu yakoze, khiyana irahemuka yanga kutugezaho ubutumwa bwuzuye. Umuntu uzagira icyo yongeza mu idini y'Islam akazana igihimbano abona ko ngo ari kiza, ni nkaho azaba abonye avuze ko intumwa y'Imana yahemutse ikagira ibyo duhisha, wakaba ari ubizanye. Allahu akbar. Iri jambo rirahambaye cyane abayisilamu, ijambo ryo kuvuga ko intumwa y'Imana yakoze khiyana, yahemutse ikagira ibyo duhisha. Walidhalika umuntu wese uzanye igihimbano abona ko ari kiza kuruta ibyo mutume yadusigiye, ni nkaho ababona yuko mutume hari ibyo yanze kutugezaho. Subhanallah. Man ibtada'a fil islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam khana ar-risalata. Umuntu wese uzahimba igihimbano mu idini w'Islam abona ko ari kiza cyane rwose, ni nkaho azaba abona ko intumwa y'Imana hari ibyo yaduhishe yanga kubitwereka.
لأن الله تبارك وتعالى يقول كبير يقول الله سبحانه وتعالى muri Qur'an atubwirati اليوم أكملت لكم دينكم uyu munsi mbujurije idini yanyu. ولذلك abayahudi ku gihe cya Umar baraje baramubwira bati mwebwe abayisilamu mufite aya iyo tuza kuba duyifite muri Taurat twari kuzajya twizihiriza umunsi yamanukiyeho. iyo aya ni yihe? ino aya al-yawma akmaltu lakum dinakum uyu munsi mbujurije idini yanyu. iyi aya igitangaza cyayo Imana nta hantu hamwe yigize ivuga nka gutya muri Taurat, nta nahantu Imana yigize ivuga gutya muri Bible, muri Injil. Abakristo iyi aya ntayo bafite n'abayahudi ntayo bafite. Aya ivuga ngo uyu munsi mbujurije idini ntayo. Walidhalika niyo mpamvu ibitabo byabo hurrifat byongewemo ibindi birahindurwa, amanywa nijoro birwa babihindura babyandika abandi magambo, ariko iyi aya iri muri Qur'an gusa. Ni nayo mpamvu Qur'an nta muntu n'umwe ufite ubushobozi bwo kugira ikintu yongezamo. Isi yose ihita ikimenya ko cyongewemo kuko abana bayifashe mu mutwe. Qur'an barayigendana. Imana iti al-yawma akmaltu lakum dinakum uyu munsi mbujurije idini yanyu. Idini yacu ntikeneye ibindi bintu umuntu ajya kongezamo, idini yuzuye. Fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma dina. Ikitarigeze kibidini kugiye kinwa Imana ngo cyitwe yuko nacyo kibarizwa mu Buislamu, ntabwo uyu munsi aribwa akakanya abantu bavuga ngo nacyo no Buislamu abadan. Ese koko twe turashaka gusenga Imana kuruta uko mutume yayisenze? Abadan, ntibishoboka. Fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma dina. Ikitaraba idini kugiye cya mtume ngo cyitwe ko nacyo kibarizwa mu dini w'Islam, uyu munsi ntabwo aribwo cyaba kigiye kuba idini. Nkuko ibingibi al-Imam Shatibi rahimahullah, Allah mugirire mu gitabo cya al-i'tisam muri volume ya mbere ku rupapuro rwa 64 yabivuze. Fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma dina. Ikitarigeze kibidini kugiye cya mtume ntabwo akakanya ariko tugiye kukinjiza mu Islam twebwe nkatwe. Waqala ash-Shawkani, aya magambo n'amagambo y'abamenye nta jambo ryanjye ndi buvugana rito. Al-Imam ash-Shawkani rahimahullah, umwanditsi wa tafsir, al-mufassir, ufite igitabo kizwi cyane cya tafsir cyitwa Fathul Qadir. Afite n'ibindi bitabo bizwi cyane, muri byo harimo Faydul Qadir nacyo kirahari cya al-Imam ash-Shawkani rahimahullah, n'ibindi bitabo yagiye yandika bigiye bitandukanye muri fiqh, muri hadith. Yari umumenyi ukomeye cyane. Al-Imam ash-Shawkani rahimahullah, Allah mujirire mu yaravuze ati fa idha kana Allah qad akmala dinahu qabla an yaqbida nabiyyahu sallallahu alayhi wa sallam fama hadha ar-ra'y alladhi ahdathahu ahluhu ba'da an akmala Allah dinahu. Ati ese niba Allah subhanahu wa ta'ala yarujuje dini w'Islam mbere yuko yisubiza intumwa ye, mbere yuko intumwa Muhammad ipfa, niba Imana ariyo yivugiye ubwayo ngo idini yayujuje, ese ibyo ni ibihe bitekerezo byiza ababarizwa muri iyo dini bo bashaka kuzana nyuma yuko Allah subhanahu wa ta'ala yujuje iyo dini na mbere yuko yisubiza intumwa ye, mbere yuko mutuma apfa idini yaruzuye? Ese ni ibihe bitekerezo bindi byiza abantu babona yuko nabyo ari byo mu Islamu intumwa y'Imana itigeze idusigira, mu gihe ijambo ryo kuvuga ati mbujurije idini Imana yarivuze na mutuma atarapfa? Iri ni ijambo ry'ubwenge cyane. Akomeza avuga rahimahullah, Allah mugiriye muhagira ati in kana min ad-din fi i'tiqadihim, niba koko bo mu myemerere yabo babibara ko n'icyo kintu bazanye kiri mu idini nkuko bo babyemera, fa huwa lam yakmul indahum illa bi ra'yihim. Subhanallah, bisobanuye ko idini bo kuri bo ntabwo yuzuye keretse bongejemo ibyo bitekerezo byabo nibwo yuzura. Ijambo ni umuriro cyane. Niba Allah yarujuje idini w'Islam mbere yuko atwara intumwa y'Imana ngo ayisubize ipfe, Allah yari yarayujuje idini, ese ni kiye gitekerezo cyiza bo abantu babona yuko hari ibihimbano byiza bindi bigomba kongerwamo? Ni kiye gitekerezo cyiza cyakongerwa mu Islam hamwe nuko mutume yapfuye idini ivuga ko yuzuye? Bisobanuye ko kuri bo ntabwo yuzuye mpaka bya bitekerezo byabo bigize gute byinjizwemo. Iki kintu tucyumve neza. Aya ni amagambo ya al-Imam Shawkani rahimahullah, Allah mujirimo. Al-Imam Shawkani min ulama'i as-San'aniyin, yani ari muamenyi bavaga muri San'an muri Yemen. Akomeza avuga ati wa hadha fihi radd lil-Qur'an. Ati n'umuntu wari wese ufite imyumvire yo kumva ko idini kugira ngo yuzura agomba kugira igitekerezo cye acomekamo, ni nkaho abapinze Qur'an. Kuko abapinze nyine iriya aya ivuga gute uyu munsi mbujurije idini. We mu gihe ubona ko mpaka cya gitekerezo cye mpaka ukinjije mu idini aribwo yuzura, bisobanuye ngo uri gupinga Qur'an mpaka winjije mu bitekerezo byawe.
umuntu rero upinga Qur'ani sasa we abameze ate? Kiba ari ikintu gikomeye cyane bayisilamu. Wa in lam yakun min ad-din fa ayyu fa'idatin fil ishtighal bima laysa min ad-din. Hanyuma agasoza avuga ati niba none icyo gitekerezo cye uwo muntu abazanye kitari mu idini, nakaye kamaro byatumarira gutakaza umwanya kujya kureba ibitekerezo bidafite aho bihuriye n'Ubuislamu. Allahu musta'an. Bayisilamu rero aya magambo arakomeye cyane. Umwanditsi rahimahullah akomeza avuga ati wa hadhihi hujjatun qahira. Iyi dalili irahambaye cyane. Iyi ni gihamya ikomeye cyane. Wa dalilun azim. Gihamya ihambaye. La yumkin sahibu ar-ra'y an yadfa'ahu bidaf'in abada. Wa muntu uzana ibitekerezo bye nta hantu afite yakwepera no magambo, kuko aya magambo arahambaye cyane. فاجعل هذه الآية الشريفة أول ما تصك به وجوه أهل الرأي وترغم به آنافهم وتضحك به حججهم. أتي آية كمري سورة المائدة اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. إي آية bari yufatugishira imbere y'umuntu wese uzana ibihimbano ubashe kuyimupondesha kuko nta hafite yayikwepera. Allah ati uyu munsi mbujurije idini yayo. Iyi aya irasobanutse, ntabwijeho, ntabwo igomba kuzamo ibintu byo kuzana falsafa, uzana ibintu byo filozofi n'ibitekerezo byo guhimbahimba. Kuko iyi aya iri wazi igaragaza yuko Allah subhanahu wa ta'ala idini yarayujuje, ntabwo ikeneye inyongera. An Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma, hadithi va kuri Jabir ibn Abdullah, Allah mwishimire we na papa wa Abdullah, aratubwira ati anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kana yaqulu fi khutbatihi. Intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yajyaga kunda kuvuga muri buri khutba ye, buri ko yigishaga abayisilamu yasubiragamo aya magambo akavuga ati amma ba'du, nyuma y'ibyo fa inna khayra alhadithi kitabullah, ati mukuri imvugo nziza ni igitabo cy'Imana Qur'an, wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, n'umuyoboro mwiza ni umuyoboro twazaniwe n'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, ati kandi ibintu bibi kuruta ibindi ni ibihimbano mu idini. Ibintu bibi kuruta ibindi ni ibyaduka abantu bazana mu dini w'Islam. Wa kullu bid'atin dalalah, na buri gihimbano cyose umuntu azanye mu dini ni ubuyobe. Aya magambo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngo yakundaga kuyasubiramo muri buri khutba, nkuko byaje muri hadithi yakiriwe na al-Imam Muslim rahimahullah kuri page ya 800, kuri ni hadithi ya 867 mu gitabo cya Sahih Muslim. Ese niba Mtume muri buri nyigisho yarasubiragamo ngo nyuma y'ibyo amaze gukora muqaddima, amaze gushimira Imana kwanza mbere na mbere no kuyitaka, yahitaga avuga ati nyuma y'ibyo mu by'ukuri amagambo y'ukuri kuruta yandi ni amagambo ya Allah, umuyoboro mwiza kuruta indi miyoboro yose ni umuyoboro twazaniwe n'intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, turi kumwe. Hanyuma ibintu bibi kuruta ibindi ni ibihimbano, kandi ibihimbano byose ni ubuyobe. Aya magambo Mtume yasubiragamo muri buri khutba. Ese uko kuyasubiramo kutwigisha iki? Kutwigisha yuko ari amagambo akomeye cyane, kutwigisha yuko ubuislamu bwuzuye budakeneye uwo ari wese wagira ibyo yongezamo, budakeneye uwo ari wese yagira ibyo yongezamo. Muri kuri uru rupapuro hariho hadithi zindi zigera kuri hadithi, ni hadithi imwe ndetse n'imvugo ya Ibn Rajab ndetse n'imvugo ya Ibn Hajar, bombi bagize icyo bayivugaho kuri hadithi indi kurikiyeho. Insha Allah tabaraka wa taala wenda ni nayo ubutaha tuzahera bino hadithi al-Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu. Hadithi al-Irbad ibn Sariya ni hadithi ndende. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam harimo amagambo Mtume yavuze ubwo bari muri hajjatil wadaa. Hajjatil wadaa ni hijja Mtume yakoze yo gusezera, yatangiyemo inama nyinshi cyane ziha abayisilamu. No mu byo yabahaye harimo ibingibi biri muri hadithi al-Irbad ibn Sariya yarazwi nka Abu Najih. Hadithi yakiriwe na Tirmidhi ndetse na Abu Daud, ni nayo tuzaheraho mu somo ryacu rya gatatu insha Allah muri iki gitabo, tunarebera hamwe imvugo ya Ibn Rajab akoraho ta'liq agira icyo yivugaho, ndetse na Ibn Hajar nawe yagize icyo avuga kuri hadith, amagambo meza cyane acyaye ku bantu bose bemera bafite i'tiqad, imyizerere yuko mu dini yacu hari ibihimbano ngo byiza bitagize icyo bitwaye. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.